Umunsi umwe Bakame n'impyisi byarazindutse. Bigeze mu nzira, Bakame ibwira impyisi iti: "Nitugera iyo tujya nditwa abashyitsi, wowe witwe basangwa." Biraboneza n'aho byajyaga. Bashyitsi ati: "Yemwe bene urugo, nimuduhe." Bati: "Murakaza neza." Nuko bene urugo bazana amazimano, bazimanira abashyitsi. Nuko Bakame ibwira Warupyisi iti: "Ntiwumva ko amazimano bayahaye abashyitsi?" Iti: "Buriya baracyategura yawe basangwa." Warupyisi itegereza amazimano iraheba. Bwije babereka aho bajya kuryama. Bakame ibwira Warupyisi iti: "Ndakuzi kuri igisambo, wihangane ntiwibe tudafatwa bakatwica." Nuko bigiye kuryama, Bakame ishyira inyenyeri ku maso. Bigeze mu gicuku, impyisi irasonza, yiyemeza guhaguruka ngo ijye kwiba ihene yabonaga aho mu kiraro. Yajya guhaguruka ngo igende, za nyenyeri ziri ku maso ya Bakame zikamurika. Warupyisi ikavuga iti: "Humura Bakame, ntaho ngiye." Yamara akanya ikongera ikabyuka, igashinga amajanja kugira ngo yirase muri za hene. Nanone za nyenyeri zo ku maso ya Bakame zikamurika. Warupyisi itaho kwicwa n'imihini, ngiye kwihangana, inzara ntiri bunyice, kandi ndabona bugiye no gucya. Koko rero bumaze gucya, Bakame irakanguka, ibwira Warupyisi iti: "Ngwino dusezere dutahe." Warupyisi ibyuka igayagaya, bisezera kuri bene urugo, birataha. Mu nzira Warupyisi ibwira Bakame iti: "Nitugere imuhira ungeragereze, ndumva inzara inyishe. Tubwire abagore bacu bombi bateranye utwo baraje, maze utumparire ndebe ko uyu munsi nawiriza." Undi munsi biragenda bijya gushaka amahaho, bigera ku rugo rw'umugabo utunze inka nyinshi, bisaba indaro, biracumbikirwa. Bukeye abashyitsi barasezera, bashimira nyir'urugo ko yabakiriye neza, kandi ko bazarata ubupfura bwe nibagira imuhira. Nyir'urugo ati: "Kugira ngo mumenye ko muzaba mutabeshya, dore mbahaye iriya nka izabacisha mu nzira. Nimugera imuhira muzayerekane, bamenye ko ino haba imfura." Nuko bashorera inka barataha. Bageze mu nzira, Bakame ibwira impyisi iti: "Uramenye ko inka ari iyanjye." Impyisi iti: "Uribeshya, inka turayisangiye." Biratongana. Ubwo byari bigeze mu mpinga y'umusozi hateganye na hamwe baraye. Bakame ibwira impyisi iti: "Aho gupfa ubusa, reka duhamagare muri rwa rugo twarayemo, maze tubaze uwo bahaye inka." Nuko Bakame irangurura ijwi, irahamagara iti: "Bene inka we!" Nyiramubande igasubiramo iti: "Ye!" Bakame irongera itera hejuru iti: "Inka ni iyanjye, inka ni iyanjye, ye!" Nyiramubande igasubiramo iti: "Ni iyanjye, ni iyanjye." Bakame iti: "Ese kandi impaka ntizishize?" Impyisi iremera. Bakame yiharira ityo inka y'izimano yari yasangijwe n'impyisi, ikoresheje amayeri y'imvugo ya nyiramubande. Ku wundi munsi Bakame ibwira impyisi iti: "Dore igihe cy'ihinga kirageze, kandi dore uriya murima wacu umaze kuba igisambu. Ngwino rero tugabane imirimo yo kuwuhinga. Jyewe ngiye gufata umuhoro maze nteme biriya byatsi, nuko wowe uzafate isuka urime aho maze gutema haba amasinde. Namara guhonga uzafate iriya suka y'umujyojyo maze uhatabire ibijumba. Nibimara kwera nanjye uzamparire akazi ko kuzabirinda." Impyisi iti: "Ndemeye, nubwo ari jye uhaye akazi kavunisha." Bugicya mu museso, Bakame iba ku muhoro, ijya muri wa murima wabo, itema ibyatsi. Mu minsi mike ibirangije akazi. Imaze guhetura umurima wose, niko kubwira impyisi iti: "Dore imvura y'umuhindo iregereje, fata isuka ujye kurima uriya murima, nurangiza utabire maze uteremo imigozi y'ibijumba. Mu mezi make bizaba byeze tubone icyo kurya." Impyisi ifata isuka ijya muri cya gisambu irarima, irangije iracoca, hanyuma iratabira. Bakame iyizanira imigozi iti: "Ngaho tera umurima wose." Ihinga rirangiye ikajya ijya gusura umurima kugira ngo irebe aho ibijumba bigeze byera. Ikajya ibeshya impyisi iti: "Mba ngiye kureba niba nta batwoneshereza." Uko yagendaga gusura umurima, yaracukuraga igakuramo utujumba tweze igahekenya. Byaranatinze ikajya ikura ibyeze, igashyira umugore wayo agateka bikarya. Igiye kurangiza umurima wose iwusarurira iwe, ibwira impyisi iti: "Bya bijumba byacu ibisambo byarabyibye, ngwino ujye kwirebera." Bukeye impyisi yerekeza Bakame no mu murima. Impyisi irebye irumirwa, iti: "Shaho Bakame, warampemukiye ngushinga kurinda umurima, none barawuyogoje hasigaye ikivi kimwe." Bakame iti: "Ndinda umurima ku manywa, abajura bakaza nijoro, kandi urumva sinarara mu gasozi." Nuko Bakame ibwira impyisi iti: "Umva, kiriya kivi gisigaye, ejo abagore bacu bazaze bagikure, maze twe gutaha uko twahinze." Bwarakeye, Mukabakame na Mukampyisi barahahurira, umwe atahana agatebo k'ibijumba, undi akandi. Mukabakame abwira mugenzi we ati: "Sinari nzi ko uyu murima tuwusangiye. Umugabo wanjye yajyaga azana ibijumba ngateka tukarya, nkagira ngo ni umurima twihariye." Mukampyisi irita mu gutwi. Igeze muhira ibaza umugabo iti: "Wajyaga umbwira ko wa murima w'ibijumba dusangiye no kwa Bakame, kandi ukavuga ko rubanda bawuyogoje bacukura ibijumba nijoro, naho ni Bakame ibyiba?" Impyisi irarakara iti: "Reka njye kubonana na ka kavunamuheto." Igeze kwa Bakame itangiye gutontoma, Bakame igira ubwoba iti: "Iyi nkenya ndayikizwa n'iki?" Kugira ngo iyurure irayibwira iti: "Usanze ngiye kugutumaho mwana ngo untabare, kuko ya nka yanjye yaguye mu mushayo." Impyisi ibyumvise iracururuka iti: "Mwana wa mama, nareka kugutabara wagize ibyago?" Nuko biragenda bishoreranye no mu gishanga aho Bakame yatabitse amahembe ya ya nka yayo imaze kuyirya. Bihageze, Bakame ibwira Warupyisi iti: "Ndakuzi n'ingufu zawe, umenye ufate amahembe ukurure witonze, utayica ijosi kuko yateruye hasi mu kuzimu." Impyisi iti: "Humura, nditonda." Igikurura haza amahembe yonyine. Bakame iriyamirira iti: "Ubonye ibyo ukoze wa gihubutsi we? Inka se ko uyiciye ijosi ukaba usigaranye amahembe mu ntoki, inka yose iri mu gitaka turayishayura dute?" Nuko impyisi na Bakame biratongana cyane, bitandukana ntayisezeye ku yindi. Ngaho aho urwango rw'impyisi na Bakame rwaturutse. Kera intare yabwaguriye mu ishyamba, irangije ibyana ibisasira mu isenga, ikajya ibigaburira aho. Muzi rero ko intare irya byinshi, ndetse n'ibyana byayo bivuka bizi kurya cyane. Niyo mpamvu iyo ntare yagombaga kwica inyamaswa nyinshi kugira ngo ibone ibiyihaza yo n'ibyana byayo. Umunsi umwe isigira ibyana byayo ibyo biri burye, ijya guhiga maze itinda kugaruka. Urukwavu rwihitiraga ruza kubona ibyo byana by'intare, maze rurabibwira ruti: "Muraho bavandimwe, bambwiye ko mwasigaye mwenyine kandi murwaye, niyo mpamvu nje hano kugira ngo mbakorere ibyo mwifuza." Ibyana birarusubiza bitangira biti: "Bishoboka bite ko waba uva inda imwe natwe?" Urukwavu ruti: "Yo, si ubwo ntimwari muzi ko ndi mukuru wanyu? Ariko ntibitangaje, muracyari bato cyane." Rurakomeza ruti: "Ibyo mbabwira ni ukuri, ndi mukuru wanyu rwose." Rumaze kuvuga ayo magambo rutangira kubiguyaguya, rugeze igihe ruza kubisanga muri ya senga cyabagamo. Rumaze kugeramo rurarubwira ruti: "Ubu rero ngiye kubashakira ibyo murya, mutaza kwicwa n'inzara." Nuko rugira inyama rushyira ku ziko ruracanira, zimaze gushya aho kwarura ngo ruhe bya byana, rwarura rwirira ibyana byasamye gusa, ntirwagira icyo rusigaza. Intare iza kuza ivuye guhiga, maze ihamagara ibyana byayo ngo irebe uko bimeze. Biyigeze imbere isanga byashonje cyane, maze irabibaza iti: "Ko nabasigiye ibiryo none nkaba mbona mushonje cyane, byagenze bite?" Ibyana bivugira icyarimwe biti: Ni urukwavu rwaje rurabyirira. Burya bamaze kugenda, ruraza rutubwira ko ruva inda imwe natwe, rutwereka ibyo rudutekera, bihiye ruririra. Intare ihindukirana agakwavu aho kari kabunze muri ya senga, maze ikabwirana umujinya mwinshi isa n'ikarora rwose, sinzi icyari cyayibwiye ko kishe hafi aho mu muheno. Iti: "Niko wakagomewe, urabona ngo uranyamburira abana ibiryo ukabyirira, ntubona ko wabishije inzara? Sohoka muri uwo mwobo, nudasohoka kandi ndakwereka. Sohoka se bitaraba nabi." Agakwavu rero aho kari gashya ubwoba, kati: "Nimumfashe aya macumu yanjye muyanshyirire hanze mbone uko nsohoka." Naho amacumu yari amatwi y'agakwavu, intare yarayajugunye kajyana nayo, kabandagara hirya iyo, gahaguruka kanduruka. Nuko intare ibonye ko urukwavu rutongeye gukoma kandi rukaba rutasohotse, ibaza ibyana byayo iti: "Rwa rukwavu rurigitiye he?" Ibyana bisubiriza icyarimwe biseka biti: "Ntureba hirya ruragenda rutaruka." Intare irurabutswe irarubwira iti: "Genda shaho, wampenze ubwenge ni kare, nta nubwo nirirwa ngukurikirana, uri nyaryenge koko." Nuko urukwavu ruhikura rutyo. Amapfa yarateye, Bakame irasonza, maze yibuka ibyo gusuhuka. Iti: "Mu Kinyagama afite mabukwe, nahakoye inka zanjye 8." Bakame iragenda, ibonye inaniwe, ijya mu gicucu munsi y'igiti. Irora hejuru ibona ikiyone gitamiye umunopfu w'umutari. Nkunda agatukura Bakame ikarusha. Iti: "Henga nihendere ubwenge kiyone. Amashyo kiyone, urakoma neza, noneho si ubwiza urasa na bike." Bakame ivuze ityo, ikindi cy'igipfu kiti: "Uburanga mbuhwanya n'ihoho." Gihera ubwo ngubwo cyasamura ikinwa, umutari uragwa, Bakame irawusama. Bakame iti: "Kiyone wimena umutwe." Ikiyone nacyo kiti: "Gapfe utambyiniye wagisambo we." Kiti: "Umpenzi rya none." Gisigara kimyiza imoso.